Nizere ko mumeze neza, mukomeze kugubwa neza. Harerimana Domitien, umwarimu wa muzika muri kumwe. Isomo ry'uyu munsi rero, indirimbo yitwa ngo "Ntugasaze urishema, urishema rishengura". Ni indirimbo y'Impara. Umunyeshuri yarayinsabye, ariko yayinsabye bishingiye kuko uko yabonye ndi kuyicuranga kandi ndimo ncuranga gitari njyenyine. Nari ntaramye ahantu ncuranze gitari njyenyine, abona ubu buryo nayicuranze, arambwira ati: "Uzagerageze umfashe." Ngira ngo rero iri somo riramufasha kimwe n'abandi bashaka kuyicuranga, gucuranga ino ndirimbo. Ikindi, mbibutsa ko ubu buryo ari uburyo bushingiye cyane ku buryo umuntu ashobora gucuranga gitari ari wenyine, kubera ko iyi ni indirimbo yacuranzwe na orchestre yose. Noneho uburyo wayicuranga uri umwe kandi koko ukumva bimeze neza. Ngira ngo rero gerageza ukurikire. Natangiye rero icyo gihe indirimbo iri muri sol, indirimbo iri muri sol. Hano mfite, ndi gukubita hano mu nzu ya gatanu, umugozi wa gatanu. Urabona ndi gukubita hano ku mugozi wa gatanu ahantu hari re, ngahita nyifatiramo mi, urutoki rwa mbere ngahita nyimyutinga, nkaza hano kuri mi, nkajya kuri sol, yes, ngarukira muri sol. Ngira ngo uri kubibona hano kuri gitari yanjye. Ugomba kuba rero warakoze wa mwitozo. Urabona ndi guhera, ndahera. Ugomba kuba warakoze imyitozo ku buryo ikiganza cyawe cyihuta kikajya hirya no hino. Urabona mvuye aha, Sol. Garuka hano kuri mi, mu nzu hano, inzu ya karindwi, binyiteguza kuza hano mu nzu ya kabiri. Hano ndi mu nzu ya gatanu, umugozi wa kane, mu nzu ya gatanu, ku mugozi wa gatanu, umugozi wa kane, mu nzu ya gatanu, garuka mu nzu ya karindwi ku mugozi wa gatanu. Hano, garuka hano mu nzu ya gatanu, ugahita nza mu nzu ya kabiri, garuka hano n'urutoki rwa kane, ugasubirayo. No, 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 garuka ari byose. Aka gace ka kweli urabibona. Akandi mbere hano mu nzu ya gatatu, umugozi wa gatandatu, mu nzu ya gatanu, ku mugozi wa gatandatu, urabibona hano ku rutoki rwa kane, agaruka hano mu nzu ya kabiri. Wa wundi wansabye rwose ko nakwita ku ntoki, ngira ngo urabibona, mu nzu ya gatatu, ya gatanu, kabiri, gatatu, ku mugozi wa gatanu, ubu niho ndi. Agaruka hano mu nzu ya karindwi, aho ndashoje. Urishema rishema mugasaje, urishema rishengura mugasaje, urishigisha bishanga. Urabona ndi gukora solo, ndi gukora solo, solo. Mugasaze urishema rishengura, ndacyane muri solo. Mugasaze, maza kuri la mineur, urishigisha bishanga, ntabwo wigera kubugarira intwari, intwari. Nkaza kuri nite twaje rugobe, ni amakora abiri gusa. Mugasaze urishema rishengura mugasaze urishigisha bishanga, accord simple. Mugasaze urishema rishengura mugasaze, maza kuri la shanga, ntabwo wigera kubugarira intwari twaje rugori. Noneho agace gakurikiraho gahera kuri mi. Uranzura renze uwanzitse utanzura, kaza kuri none iminsi kabikwanzuranya, cyangwa se ibitero ni bibiri. Ngira ngo ari igitero, nabyo ni ibitero bibiri biri mu nzira imwe y'amanota. Ngira ngo ikindi kiravuga ngo iyo udahari tugasuhererwa, uragiye kuri re, waba utashye tugasusuruka, ukagaruka hano nta kiduka, nta kiduka biruka iyo tuzi ko hari. Ubona ko ngiye kuri re, kuko n'ubundi uri myugariro. Urabona ko mfite umwaka grippe, ariko ijwi uraryumva. Yes, iyo udahari tangira hano, iyo udahari ugajya kuri mi mineur cyangwa se accord simple. Iyo udahari turasuhereza, waba utashye tugasusuruka, nta kidukanga iyo tuzi ko hari, koko n'ubundi uri myugariro. Ngira ngo ni cya gice cya mbere kivuga ngo mugasaza udakangwa ikigunda, ikibunda cyabuditse kuva kera, ntiwigeze ukangwa n'ibizambya uzagahira. Ibi byose biri, ibi ni ama accord abiri. Hari n'ikindi cya nyuma nacyo, ngira ngo accord ni zimwe, bivuga ngo reka unasaze ishema ry'ababyeyi, imitsi yawe yarangaburiwe, ntugashavure urarenga mpinduka aho ugejeje. Kumva ndi guterurira mva kuri accord imwe njya kurinda aho, nabi ni byose ni kimwe. Noneho hariya habanza rero n'uruhera kuri mi. Uranzura renze uranzitse utanzura, none iminsi ikabikwanzura birateye, wowe utaranabye mu nama ubonye maze gutabuza. Urabona ko aho ni mi, re, sol, mi, re, sol. Ngira ngo rero gerageza ukurikire isomo na ya melody nahereyeho. Bizagufasha mu gihe uzaba uri gucuranga ino ndirimbo wenyine. Umuntu uri kukumva azumva koko hari creativity cyangwa se hari ubundi buryohe washyizemo. Reka rero isomo rikugwe neza. Ubonye aho nihuse cyangwa ntarasobanuye neza, wanyandikira kazagusobanura, nkakoherereza mu yindi somo rikurikiraho. Mukomeze kugubwa neza.